Oya, morale ndayifite. Muri iyi minsi nsigaye ngira ibitekerezo byinshi. Iyi mikino se byabera akazi. Ndi kubasuhuza inshuti za Dot TV show. Imana y'amahoro ikomeze kubana nawe. Amen. Kandi ikomeze kubarinda. Turongera kwihanganisha abo uyu munsi bitameze neza. Uyu munsi bishobora kuba bitameze neza, ariko ejo bikamera neza. Barimo na DJ Boss. Rero isi niko yubakitse, isi niko iteye. Muri za mvugo z'ubu ngubu uyu munsi iragukaranga, ariko ejo ikaguhumurira. Rero reka dusuhuze abantu bose baherereye mu burasirazuba bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda, abaherereye iburengerazuba, abaherereye mu majyepfo, amajyaruguru no mu mujyi wa Kigali. Ariko nanone ntabwo twakwibagirwa abaherereye muri diaspora. Nanone ntabwo twakwibagirwa abaherereye mu bihugu duturanye, Congo, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi. Namwe mukomere cyane, turabasuhuje. Nk'uko mubibona kuri kamera zacu ni ibisanzwe, turi kumwe na DJ Boss aka DJ Boss aka Barahurura mama. Barahurura. Ko udafite morale uyu munsi, wariye ibiryo byinshi. Iki cyane nawugaraye nazanye imiduga. Ndimo ndatura umurima. Ndimo uratura umubi. Uterwa n'iki? Mbanza nariye ibigori. None DJ Boss. Karame. Uyu munsi duhuye noneho uvuye hehe? Ko mbona? Uyu munsi mvuye mu kiyede. Mvuye mu kiyede? Ni ukuri kw'Imana. Mvuye mu kiyede ariko cyangwa unyaguye meze nk'agahene babaguye ku muriro. Niyo mpamvu mbona nta morale ufite. Wa nta morale mfite. Wajyana nakoreye aho mama. Iki kiganiro ntabwo kizarebwa, nta morale ufite tugifite. Oya, kizarebwa. Cyane Imana yasizeho akitso yabizi. DJ Boss yavuye mu kazi. Okay, uyu munsi duhuye na DJ Boss. Noneho avuye mu kazi. Cyane mvuye mu kiyede. K'ikiyede. Cyane. Aha mba nambaye imyenda y'akazi. Dore ubu ngubu narushye kuyambara, nayikubise muza mu bitugu by'umugore. Wavuye mu kiyede, none se ubu wariye he? Nariye mu kazi. Wariye mu kazi? Badutekeye ibigori by'imvungure. None umudingiri wabyimbye wajyana ugiye kuvamo. Wariye imvungure urenzaho n'amazi. Wajyana kubisaho y'umusururu. Umusururu? Wapi, nta muntu w'umugabo ujya unywa amazi. Arya amazi ngo ni ay'iki? Amazi ngo bayahiye. Amazi bayahiye. Nibyo? Iyo umuntu anyweye amazi atura umubiri w'amazi, Imana ikamuha. DJ Boss. Ushaka gupfa utabyaye kubera umugumba mama. Yewe uyumvise wumva uzabyara se DJ Boss we? Cyane cyane ndahora. Ariko se watubwiye ko ufite umwana? Mfite cyane, mfite abana babiri. Babiri. Abana babiri nta mugore. Oya, nta mugore. Nagiye ndongora gutyo ndahuranya, apfa icyo nzaba nzanywa umuti. Urwaye na sida. Oya, cyane mfite ebyiri mama. Buri mugore yaguteye sida. Wapa, ariko ntabwo ari agakoko gatera sida. Yanteye sida y'ibibazo mama. Hari ukuntu umuntu agukumbitse indwara ukagenda ugatunukayo, ukamera nk'agahene ukagira ngo bakubabuye kuri gaze mama. DJ Boss, amakuru yo mu cyaro. Amakuru yo mu cyaro kirandengereje, ndashaka kwisubira mu mujyi. Icyaro kirakuzengereje. Nkajya kurebayo indaza mu mujyi. Nagize ngo uzaba wagiye mu kazi. Reka nzajya kurebayo indaya, apana nzajya kurebayo indaya y'inzobe, apana iy'umukara. Izina ni umukara se? Ni umukara, zitera n'umwaka. Ahubwo ushaka Ahubwo se ko kuzirongora mbona ikahita icikaho. Ko mbona uko iminsi igenda ihita ugenda wirabura. Ko nuko impamvu ni iyihe? Mbona impamvu ni uko muramuza mu kazi k'imvune, namenyereye kurongora nahuranye ariko nawe. Akazi niko kari gutuma wirabura cyane, ariko n'umugongo waturutseyo wagira ngo bakuyemo rasoro inyuma, inyuma hararangaye pe. DJ Boss, mu mujyi se noneho njya kujya mu mujyi, uzajya mu mujyi wa hehe? Nzajya ahantu bita Nyabitovu. Nyabitovu? Nyabitovu ni mu kahe karere? Ni mu ntara y'Amajyaruguru, mu mujyi wa Kigali. Mu mujyi wa Kigali. Gusa ukuntu imeze se, ngiye kuri mapu ndagenda hose mpita mbisanga aho Nyabitovu. Mapu ni iki? Mapu ni iki? Imapu se bishobora kuba ari igishushanyo mbonerahamwe. Twebwe twize kera ku bwami bwa mbere. Gishobora kuba ari igishushanyo mbonera. Cyangwa se urundi rugero, mapu bishobora kuba ari igipapuro. None warebye ku gipapuro? Cyane, mpita menya ko ngomba kwahuranya nka Nyabitovu. Igipapuro se cyari kiriho iki? Hari hariho utuntu ntazi, nimba ari Kayonza, nimba ari Rwamagana, simbizi. Cyagira akazeda. DJ Boss rwose. Ikimbabaje ni uko nasanzeho intara imwe kandi habaho intara 5. Ni 8 ntabwo nari nibagiwe. Intara wayisanze kuki? Intara wayisanze? Wa ni intara bagosoza ibishyimbo mama. Agize ngo njyewe nakonja nkamera nk'akabeba bakubise mu nka mu ngunguru bakubitamo amazi. Uzi ko umuntu bamwinika mu iriba bigahwaniramo, ugasanga ni agatumbi kari hejuru, ku buryo n'Imana akareka n'Imana ntabwo yamwakira mu ijuru mama. Ninde umwinika? Ninde umwinika? Ngo Ninde winika umuntu? Ninde winika umuntu? Umuntu yinika undi mama. Kwinika ni gute? Mbo kwinika ni ukwinika imyumbati. None umuntu bakamwinika gute? Bamwinika nk'imyumbati, ubwo naba yabaye ugurisha mama imyumbati. Buriya hari akandi kantu utazi. Akahe? Hari umuntu nigeze gusanga atetse amateke adahaze, ndavuga ati se wowe wamuhirindira we, ubwo ayo mateke urayarya gute? Ngo nimba yatetse amaganda, amaganda abaho nk'abantu. Oya DJ Bo, turagira ngo twibutse amazina yawe. Amazina yanjye? Yego. Ni DJ Boss. Oya, asanzwe yiswe n'ababyeyi. Imana irafasha Siridiyo, barahurura izina. Imana irafasha Siridiyo. Imana irafasha bisobanura iki? Imana irafasha bisobanura iki? Buri Imana itagufashije wapfuye. Mbo Imana irafasha bisobanura izina ry'igikirisitu. Bishatse kuvuga yuko Imana idufasha mu muza mu miruho yacu, turongorana twahuranya, ukarongora nturware imburugu cyangwa Ebola n'umutezi. Uzi umutezi ukuntu ari mubi? Uzi ko urongora umuntu Ebola ukagenda uyifashe mu ntoki ngo mwiwe. Naho Siridiyo? Mbo Siridiyo, mbo Siridiyo bisobanura kuvuga ngo ni umuntu ukunda izina rye. Naravutse babona ko nzakunda abagore. Umugore wese mbonye ndahuranya we. Bahita bakwita Siridiyo. Umwana na nyina bose ndahuranya. None se DJ Bo, kuki utiyita arya ngo ni Siridiyo nde? Ni Siridiyo. Nshimiyimana Siridiyo. Irafasha Siridiyo. Imana irafasha Siridiyo, Marita Zari barahuranya. Imana irafasha Siridiyo. Kuki amazina yawe utiyise Imana irafasha Siridiyo ukita DJ Boss? Oya DJ Boss. Nawe ndi umusitari, sibyo ko nashizemo wajyana ndwaye umumama. Sinabivuze ko warwaye se? Oya. Oya sida na sida ndwaye. Hari umuntu nzi batera nkombe mu kanwa ngo koco. Wajyana irwaka koco. Ari kutaza ari twigaga mu gitabo ngo ni rwawe bakakubita nkombe mu kanwa ururimi rugahita ruturuka rugawaniramo. Ariko DJ Boss, uzi ko umuntu bamukubita nkombe ku mboro ikahita icika. Ihita icika neza ugasigara ubwo uzi ko uba umugabo kare, ubwo se uba umaze iki? N'amara aragenda kuma akamera nk'ibiyogeye. None se DJ Bo, Nujya mu mujyi, ubuzima bwo mu mujyi ko buhenda uzabubasha? Cyane, nzabubasha. Nzajya kureba ibicecuru mbyinjire mu kabuno biwaniremo. Bazagutera umwaku, DJ Boss. Wowe umwaku wakareka, umwaku urawuvukana mama. Ubu se uzabasha gukina comedy ko mbona ushaje? Oya, ndashaje ariko mu mutwe ndacyari muto. Ushaje imburagihe. Cyane, bisaba kumbona mu gihagararo, ariko ndacyafite ubwonko bw'abasore mama. Nibyo. Ndareba umukobwa igahita ihaguruka, ihita imera ngo pyu. Ndo unsuhurize abantu bo kuri YouTube banze gufollowinga, tuzabaha inyina mama. Harya ngo iyi YouTube yitwa ngo iki? Dot all TV show. Dot all TV show. Harya bayita ngo iki? Vuga subscribe twumve. Subscribe. Sabu. Scribe. Subscribe. Swinging. Subscribe. Scribe swinging. Subscribe. Subscribe wapi? Subscribe. Ibyo bintu Imana ntabwo ijya ibyemera. Notification. Notification nabivuze. Notification, iyo tubwiye abantu ngo bakore, ngo bakande ukazogera notification, ubwo tuba tubabwiye ngo bagire gute? Bakande ku nzogera mama. Iyo bakanze ku nzogera bigenda gute? Bigenda bite? Yego. Uba uri gukomanga ingingira abantu, uba uri gukomangira abanyururu. Buriya abanyururu ni abatindi, ni abagome mama. Ubwo uzi ibintu bagukorera bagufashe? Ushobora gusohoka bagakubita ku gikuta bigahita bihwaniramo. Njyewe nigeze kujya gusura umuntu insinda, ariko nkubise urushyi umuntu uza mu maso, amaso ahita atukura mama. Nibyo. Inyenyeri zirasohoka, tekereza. Nibyo. Ni ukuri kw'Imana, ntabwo mwana abanyururu baragatsindwa n'Imana. Ubu se DJ Bo, akazi kawe ugatangira sanga? Ba, akazi kanjye ngatangira saa 9:30, kakarangira saa 8:30. Saa 9:30 za sanga? Za nijoro, kakarangira saa 8:30. Za ryari? Za nijoro. Ubwo se ujya uruhuka? Reka reka. Nijoro urakora? Iyo udakora saa akarya, niko Imana ivuga. Ko tuzi ko nijoro akora abagore nawe. Oya, nshobora kuba niba nkibisha ubwonko mama. Ubwonko nabwo burakora. Uzi ingofero nambaye imyaka nyimaranye? Iyo nyimaranye imyaka 7000. Nibyo se? Kandi urabona ntabwo irasaza, ni iy'abasirikare. Kera nabaga mu gisirikare. DJ Boss. Ejo bundi narwanye na shikaramu, ariko bari bampaye mama, ni ukuri kw'Imana. Umugongo barawusatuye, uruti rwongo barukuramo. Shikaramu ni iki? Shikaramu ni iki? Ni intambara ya shikaramu yabaye mu myaka yashize, nari ndimo. DJ Boss, twibutse, uzashaka umugore ryari? Bo, njye nzashaka umugore mu kwa gatandatu mama. K'uyu mwaka? Cyane, nzahura ikizaba nzanywa umuti. Witege ubukwe bwawe. Ubukwe cyane. Uzasabisha amafaranga angahe? 100,000 se ku mugore? 100,000. Bo, 100,000 nzaguramo n'ikote n'ipantaro. Nzajya kuzitura intuza za bo mu rugo, hariyo akamasa naguze ejo bundi 5,000, niko nzatwara. Ibyo. Ejute mama kibondo, ndimo ndatura umubiri w'ibigori, ni ukuri kw'Imana. N'umusururu. N'umusururu, wumva noneho uzi umusururu nanyweye wariwo, nanyweye litiro 24. Litiro? Litiro 24 zijya mu majerekani angahe? Litiro 24 zijya mu majerekani angahe? Ni injerekani na litiro 10. Zijya mu ijerekani imwe na litiro 10? Imibare uyikoze ute? Bo, nacurukuye, ndamanuka, ndakuba, ndagabanya. Ijerekani ijyamo litiro zingahe? Eh? Ijerekani ijyamo 6. litiro, eh? 6. Zonyine? Nibyo? Ni 8, aka 15 kajyamo enye n'injerekani, ubwo n'enye bigahwanira. DJ Bro, reka dushimire abari badukurikiye, tuzagaruka ubutaha ufite morale. Tuzagaruka ubutaha nanyweye urwagwa. Ya, turabashimiye rero abakurikiye All TV Show. Ngira ngo ikiganiro murumva ko tugikoze nta vibe. DJ Boss biragaragara ko ananiwe, ngo avuye mu kazi. DJ Boss, Cyane. wubakaga amatafari ya rukarakara cyangwa? Cyane, n'aya rukarakara. Rukarakara uzi ukuntu ushaka kuguha nyoko mama. Nari ngize ngo ni amatafari ahiye. Wapi, ntubona ko ibyondo byabaye ibyondo? Reka twibutse abadukurikira gukomeza gukora subscribe no gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo dukomeze twaguke, umuryango wacu we mugari. Turabashimiye. Ibiganiro bya All TV Show ntagahoraho, kandi naho ubutaha mu biganiro byiza. Bye.